Mwiriwe neza. Ngiye kubakira mu kiganiro cya La Soir, kiganiro tuganira ijambo ry'Imana. Nanakangurira buri wese uryumvise kugira ngo asangize mwene se, kugira ngo turusheho twese kwakuka mu buryo bw'umwuka. Imana yacu nishimye nk'uko bisanzwe rero muri kumwe na Adrien. Munyemerere dutangire dusenga. Turagushimiye Imana nziza, tugushimiye neza n'urukundo dukunda. Ineza yawe ntirondoreka. Kwese iri jambo tugiye kuganira dumuka wera kwa mutwibwira ibyo ushaka kandi turushaho kwahuka turi imbere y'amaso yawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen. Tugiye gusoma ijambo rero riri mu Luka ubutumwa bwiswe bwanditswe na Luka ibice byabo n'icyenda duhere ku murongo waho wa 23. Dusome mu izina rya Yesu. Yesu asobanura iby'inzira y'umusaraba, abwira bose ati umuntu ashaka kumurikira ni yiyange, yikorera umusaraba we iminsi yose amurikire, kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubwanjye niwe uzabukiza. Umuntu byamarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi narimbuza ubugingo bwe cyangwa nabwakwaho indishyi? Kuko umuntu wese ugira isoni yo kunyemera no kwemera amagambo yanjye, umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwa se n'ubw'abamarayika bera. Ariko ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazumva ubusharire bw'urupfu batari babona ubwami bw'Imana. Amen. Imana yacu nishimye. Ijambo nifuje ko tuganira ni ijambo bita kwiyanga. Ushaka gukurikira Kristo ni yiyange, ni ijambo rikomeye. Abantu benshi bumvise iri jambo bagira ngo ni ukubikihebe cyangwa se bagira ngo umukristo nyawe ni uwakwiyahura cyangwa se wakwibabaza kishwara turakikomeretsa kubwo guhimbaza Imana, ariko ntago ariko bishatse kuvuga. Iri jambo riravuze ngo gukurikira Kristo ni ukugira ibyo wewe wigomwa cyangwa se ni ukugira ibyo ureka cyangwa se wigomwa kubwo guhimbaza Imana. Imana yacu nishimwe. Muribuka igihe hari umutunzi muzumbika umugani w'umutunzi wigeze kwigira shyashya ashaka kubwira Kristo ngo akore iki kandi agere mu bwami bw'Imana. Icyo gihe yamwerekaga ko ibintu byinshi yabashije kubitunganya, amategeko yayubahirije, amubwira ibintu byinshi byinshi byinshi, arangira amubwira ngo ndumva warakoze neza, ariko ndagusaba ko ugenda ukagurisha ibyo utunze. Ndibuka ko rwose icyo nikigisho twumvise muri Romate iyo munsi ushize ejo hashize. Yesu abwira umutunzi ngo genda ugurishe ibyawe maze ubundize umurikire. Umutunzi amaze kumva iryo jambo yarababaye cyane, aravuga ati numvise ikintu ntari niteze, asubira nayo agahinda gakomeye. Kristo aravuga ati ibi rero niko bimeze, biragoye ko umutunzi azinjira mu bwami bw'Imana. Uyu munsi nanjye ndagira ngo tuganire ku ijambo ryitwa kwiyanga. Yesu arababwira muri Luka arababwira ngo umuntu ashaka kumurikira ni yiyange, yikorera umusaraba we iminsi yose amurikire. Umunsi nanjye ngo tuganire kuri iryo jambo. Wowe nanjye dukwiye kwiyanga gute? Ni gute twakwiyanga ariko duhesha Imana icyubahiro? Aha bishatse kuvuga ngo turi mu isi dufite igihe mu ntambara, turi mu isi dufite urugamba, turarwana n'isi, turarwana na Satani, turarwana n'umubiri, umubiri, isi na Satani. Urwo rugamba nta rugamba rubaho umuntu atitanze cyangwa se atiyanze. Kuko urugamba rwose ubanza kureba icyo ugambiriye, ukavuga ngo iyi ntego niyo mfite, ibindi byose bizaza nyuma. Yaba ari umubiri, yaba ari iki, ntacyo bimbwiye, ahubwo icyo nshaka no gutsinda urugamba. Imana yacu nishimwe. Turi mu isi rero, turi mu ntambara. Intambara y'umubiri, intambara y'isi na Satani. Kandi ikintu nanone gitangaje ni uko izo ntambara ni intambara zinezeza umubiri ariko zikababaza mwuka. Ni intambara zinezeza mubiri zikababaza mwuka. Nabo tuganire uko kunezeza. Kuko kunezeza mubiri ukanga mwuka. Reka mfate urugero rworoshye ruri mu mico yacu.
mico yacu abantu afite mu mico yacu yuko umuntu w'umugabo agomba kuba anwa kayoga cyangwa asanwa inzoga no kugatubye babona umuntu udakunda inzoga bati ni gute umuntu w'umugabo nyamugabo atanwa inzoga mu mico imaze gu imico ya kera abagabo bose banwa kitabi gukizwa ukareka itabi cyabaga ari ikintu umuntu yumva ni gute umuntu ashobora kubaho atanwa itabi ubu none kigezweho ni ukumva umuntu itabi risa nkaho ryo ryavuye no mu mico cyangwa se kubona umuntu anwa itabi gisigara ikintu nakwita ko kidasanzwe ariko dufate noneho inzoga Kristo Yesu atubuza kunywa inzoga noneho umuntu w'umugabo kumubona rero amumanywa icyayi anywa igikoma anywa fanta ni ikintu umubona ko mu by'ukuri gisuzuguritse ariko kukireka no kwiyanga kuvuga ati ndetse inzoga no kwiyanga gukomeye cyane no kwibuza inshuti zo mu kabari no kwibuza kugera abandi bagabo bakunda ngo aha abagabo ngo bari ngo basangira kamwe no kwibuza kuba aho ha bivuze ngo no kwiyanga reka dufata urundi rugero runezeza umubiri kuvuga ngo wigomwe kujya mu nda cyangwa se mu ngeso mbi z'ubusambanyi turazi neza yuko uburaya ababukora cyangwa se abujyamo birabanezeza birabashimisha no kuruhura umubiri no kunezeza umubiri ariko kwigomwa icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane ukakigomwa kubwo mwuka cyangwa se kubwo Kristo abigusaba Kristo akagusaba yuko uhagarika icyo kintu cyari kunezeza umubiri n'urugamba rukomeye cyane no kwiyanga gukomeye cyane Imana yacu nishimye haleluya Imana adusaba yuko ushaka kuyikorera nyabyo yiyanga cyangwa se ababaza umubiri kubwamuka Imana yacu nishimwe guhagarika iruba n'irari bya mubiri tugamije kunezeza umwuka Imana yacu nishimwe rero avuga ngo ushaka umukurikira mbese urimo urakurikira Kristo gute ese ntiwasanga isi gukurura kandi by'isi dukururiramo ntago ari ibinezeza Imana isi irimo iradukurura ikadutwara umwanya wa worship umwanya wo gusabana na Kristo ukabura mu buzima bwacu bene data dusangiye gucungurwa kwera munyemerere twongeye twigenzure muno mugoroba munyemerere twongeye twigenzure turebe ko ubuzima tubayeho ari ubunezeza mwuka ari ubunezeza mwuka ahubwo ari ububabaza mubiri satani ndetse n'isi Imana yacu nishimye ni urugamba rukomeye kuko ni urugamba rw'imbere mu muntu ntabwo ari urugamba rw'inyuma cyane ahubwo ni urugamba rw'imbere mu muntu ariko bazarutsinda abo nibo baragwa b'umwana abo nibo baragwa b'iby'ubwami bw'Imana abo nibo bazabona ijuru Imana yacu dutabare kandi tugirire neza kuri uyu munsi rero niryo jambo nifuza ko tuganira ariko ngo byakumarira iki Imana idutabare iduhe kugira ngo tuyinezeze uko bikwiriye kandi dukora byose tuzayibonera ingororano wowe nanjye Imana yacu nishimwe munyemeye dusoze dusenga turagushimiye Kristo tugushimiye neza dukunda tugushimiye ko wagendanye natwe kandi ukigendanye natwe dushoboze kunesha isi satani ndetse n'umubiri kandi uduhe kugira ngo tukwigireho uko bikwiriye ngo muzaza gutwara itorero ryawe zagaragare mu bakwiriye bagomba guhabwa ijuru ubwa Yesu Kristo umwami wacu amen murakoze cyane mugire umunsi mwiza